duhuje ikaze nanone kuri birakoreka amahoro y'Imana akomeze kubana namwe inshuti zanjye bakunzi ba birakoreka uyu munsi nagira ngo mbasangize kano kantu niba mu rukundo bitarigeze biguhira buri muntu mukundanye wese akazamo imiyaga mbese bya bindi bakunze guserezanya umuntu akakubwira ati sha atangaha uri umuhombyi pe ati ahangaha rwose ndabona bitari gucamo neza uwo mwinjiye mu rukundo wese ukabona biranze kugira ngo muri mu nyanja igihe cyose izamo imiraba niba bimeze gutya rero nshuti yanjye ndagira ngo bibira akabanga nkubwire iki kintu igihe n'igikora uzambwira ahubwo se nibicamo uzabona aho bakwiza n'abandi bakubengaga ubwabo bazizana n'abakunenze bose n'abakuneguye bose bazaza bashoreranya ahubwo buraho bakwiza ako kantu n'agaki rero reka mbabwire inshuti ni iki kintu bita icyambere ndababwira ibintu bibiri by'ingenzi icyambere ni ugusenga inshuti bana n'imana hahandi amagambo yose bavuga bigereranywa no gufata ibuye ukarikubita ku gikuta gikomeye cyane ari irangi ryacyo ntiriri bwandure ari n'igikuta ubwacyo ntigishobora gusenyuka bana n'imana hahandi gukomeza ukaba umuntu ukomeye ku buryo utakijegajezwa no kubengwa n'uwo ari we wese utakijegajezwa no guhangayikishwa n'abakubwira ngo wowe ni ryari utagihangayikishwa no kuvuga ngo watarantitse my dear bana n'imana byaba nibyo ku rwego rwo hejuru hari ukubana n'imana biri aho ngaho bana n'imana hahandi imbaraga igushyiramo ziba ziri hejuru ya bya bindi byose ku buryo biza bigasa naho uri umukinnyi warangije kwitoza mbere ukajya utera ishoti kimwe ujugunya hari ikindi ujugunya hari icyo ni icya mbere icya kabiri inshuti yanjye kora cyane bigeza hahandi ukora ibyo wakoraga mbere bakubenze ugakora n'ibindi bwikube kabiri byawe mbese kora nkaho ari igipatani urimo muzacunge y'umuntu yapatanye ahantu byanze bikunze arahakora akarangiza kugira ngo ahembwe okay so gukora nkaho ari igipatani urimo ariko kora birenze muzi ikintu kinezeza mu buzima kigusetsa kigushimisha mu buzima umuntu aba abayemo ni ukunezezwa n'ubwo buzima niba ugishakisha nezezwa no kuba ugishakisha niba uri umubyeyi nezezwa no kuba uri umubyeyi niba ufite akazi nezezwa n'ako kazi mbese kunezerezwa n'ubuzima urimo shuti naje gusanga umuntu utarashaka si cyo kintu gishobora kumwica nta nubwo ari cyo kintu gishobora gutuma buri wese abona ko ari igikuba cyacitse ahubwo ikintu gishobora kuba cyatuma buri wese abona ko byacitse ni ukugira umukunzi mubi ni ukugira umukunzi ugusebya mu bandi ni ukugira umukunzi utaguha agaciro ni ukugira umukunzi ukugaya guhera kuri rimwe kugera ku mubare ntazi mbese ni ukugira umukunzi ukuriza ni ukugira umukunzi uguhombya ni ukugira umukunzi ugutesha igihe muri make ni ukugira umukunzi ugukura n'aho wari uri ni ukugira umukunzi uguhoza mu bitaro warwaye imivuduko warwaye ibiki byose kubera umuhangayiko kikaguteza aho kugira ngo ube mu ubwo buzima butabohotse uhora uboshye uhora wagira ngo uri mu gatebo baragapfundikiye waba wa muntu uri wenyine ugashakisha ubuzima butuma mu buzima bwawe hazamo abandi bantu ariko utiboshye kugira ngo abandi bantu babone ko ari bwo unezerewe hari abantu bagira ubwoba bwo kuvuga ngo ndamutse ntari mu rukundo baramfata gute baravuga ko nananiranye inshuti yanjye ubuzima bwawe wowe ku giti cyawe wenyine nibwo bw'ingenzi kandi nibwo bwonyine uzishima kumva ko wishimye wowe wenyine wowe nawe gusa abandi baza nyuma none se reka mbaho urugero niba waragerageje urukundo bikakunanira ntako utagize uragira ngo ukore iki reka iyo miyaga ihite ushakishe ubuzima bwawe ku giti cyawe
hanyuma muri kwa gukora cyane rero muzi ikintu kizabazana nuko uwo wahamagaraga umusaba amayinite usigaye uzi kuyigurira, uwo wasabaga umusatsi usigaye uzi kuyigurira, uwo wasabaga ipantaro usigaye uzi kuyigurira, uwo wasabaga urukweto usigaye uzi kurwigurira, tike usigaye uyiha. Mbese hari n'igihe Imana igufasha ukagera na depresoma yawe, uwo wasabaga ntabwo ugisaba, ahubwo nawe ukeneye gutanga ubufasha. Ni ukuvuga ngo muri ubu buzima hari abantu bakundwa bitewe n'ikitumye bakundwa. Niba uzi gukora bikaba ari byo bituma ukundwa, atari ukubera ko uri mwiza kurusha abandi. Oya, ntihari abantu beza se byanga mu rukundo? Ntabwo ari igitangaza kuba wakundirwa icyo uzi gukora. Hari ukuntu nshobora kuvuga bino mukavuga ngo uti yes, hari umuntu uguma mu buzima bwawe kubera ko azi neza yuko witunze kandi nawe umutunze igihe byagenze nabi kuri we. Ariko kandi gutunga umuntu ntabwo ari ugumucyurira. Oya, ni ukunezezwa nibura n'uko ufite ako kantu ukundirwa. Utagafite se byakanga ntabwo byavamo. Ni ukuvuga ngo kugira ikintu umuntu agukurikiyeho, ibyo ni ibintu bisanzwe, nta n'ubwo ari igikorwa kiba cyacitse. Ntabwo byiza gushimira Imana nibura ko ugifite bakakigukurikiraho. Muri ubu buzima hari abantu batuzaho kubera ko bafite ikintu badukuraho, ku buryo uramutse udafite icyo kintu bagukuraho yabaze se kukumara iki mu buzima bwawe. Ariko nibura tujye twibuka gushima Imana ko na cya kindi gituma batuzaho gihari. Mwakoze kubana nanjye, ukunze ibyo mbagezaho, kora subscribe, like na comment, sharing no ku bandi. Ndabakunda cyane, Imana ibarinde.